Umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba muri iki cyumweru wafashe ingamba zo gukomeza ubuhahirane n'ubucuruzi hagati y'ibihugu biwugize kandi hafatwa ingamba zihamye zo kwirinda icyorezo cya virusi ya korona. Ambasaderi Olivier Nduhungirehe, uyu akaba ari umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ushinzwe umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba, yabwiye Ijwi ry'Amerika ko u Rwanda rwafashe ibyemezo bikarishye ariko ko byari ngombwa kugira ngo ubuzima bw'Abanyarwanda buramirwe. Yavuganye na mugenzi wacu Venuste Nshimiyimana. Yari inama y'abaminisitiri bashinzwe ubuzima kumwe n'abaminisitiri bashinzwe umuryango wa Afurika y'Uburasirazuba. Nk'uko mubizi, icyorezo cya COVID-19 ni pandemi, ni kuvuga icyorezo cyakwiriye ku isi yose. Ibihugu bigenda bifata ibyemezo byabyo, ariko twebwe kubera ko turi muri uyu muryango w'akarere, uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba, byabaye ngombwa yuko dufata ibyemezo nk'umuryango, kubera ko hari amategeko atugenga arebana n'urujya n'uruza rw'abantu, ibicuruzwa na serivisi. Inama yateranye ku wa gatatu yafashe ibyemezo bitandukanye, cyane cyane ibyemezo bijyanye no kwirinda iki cyorezo, ari byo bijyanye no gukora igenzura screening y'abantu bose bambutse umupaka muri uyu muryango, ndetse abagaragaraho ibimenyetso bagahabwa akato kakandi k'iminsi 14, ndetse tukaba twaremeje gukomeza kutagira izi nama aho duhura imbonankubone, ahubwo tugakoresha ikoranabuhanga iri rya video conference. Hanyuma rero hari n'ibyemezo byafashwe bijyanye n'ibikorwa by'ubwikorezi byo guhererekanya ibicuruzwa, free movement of goods and services. Twemeje rero ko tugomba korohereza ubwo bucuruzi, ariko hitawe mu kurengera ubuzima. Ni muri urwo rwego twemeje yuko buri kamyo cyangwa se buri modoka itagomba kurenza abantu 3 bayirimo, kandi nabo bagakorerwa igenzurwa mu gihe bambutse umupaka. Hanyuma bagaragaraho ibimenyetso bagahabwa akato kakandi ka karantine. Hanyuma nyiri imodoka nayo ikaba dekontamine, igahanagurwa kugira ngo ibisigisigi by'icyo cyorezo byose bivanweho. Hanyuma ba nyiri amakamyo bakohereza undi mushoferi n'abandi bantu bagomba gukomeza urugendo. Reka dufatire kuri ayo makamyo. Muvuze yuko haramutse habonetsemo abafite iyo ndwara ya virusi ya korona, ayo makamyo ahagarikwa ndetse agakurwamo n'ibisigisigi by'iyo ndwara. Mwabase buri gihugu kigize umuryango, mwaba mufite ibyo bikoresho bihagije kugira ngo mushobore gupima iyo ndwara? Icyemejwe mu nama nuko buri gihugu aricyo afana kuvuga buri gihugu ikamyo cyangwa se imodoka iturukamo aricyo kizajya kibikora ibyo bya decontamination byo guhanagura ayo makamyo. Impamvu yabyo no kugira ngo bitaba imbogamizi ku bucuruzi, kuko abacuruzi ba nyira makamyo ntabwo ari bo tuzashyiraho uwo mutwaro uzaba uwa leta, uzaba uw'ibihugu. Nibyo rero bizafata ingamba kugira ngo bikore icyo gikorwa. Dufate nk'urugero rw'u Rwanda. U Rwanda rwafashe ingamba zihamye zo kurwanya icyo cyorezo. Muri izo ngamba harimo no gufunga imipaka. Ninde uzinjira, ninde uzemererwa gusohoka, bizagenda gute? Nibyo koko ku itariki ya 21 Werurwe ku kwezi kwa gatatu, leta y'u Rwanda yafashe icyemezo cyo kuba dusubitse ingendo z'indege zinjira cyangwa zisohoka, ndetse no gufunga imipaka. Ariko rero muri icyo cyemezo harimo yuko ubwikorezi bw'ibicuruzwa byaba ibyinjira cyangwa bisohoka bizakomeza. Ni muri urwo rwego rero tukorohereza ubucuruzi gukomeza ibicuruzwa biri muri ayo makamyo kwinjira mu gihugu no gusohoka mu gihugu,
ariko hakitabwa nyine mu igenzura rigamije kurengera ubuzima, kuko nk'uko mubizi uyu muryango wa Afurika y'Iburasirazuba ugizwe n'ibihugu 6, ariko muri ibyo ngibyo harimo 4 bitagera ku nyanja, ni ukuvuga bikenera ibicuruzwa biva ku byambu bya Mombasa na Dar es Salaam. Rero ni muri urwo rwego ubucuruzi, amakamyo arimo ibicuruzwa iyo yemerewe gutambuka. Iyo nama yanyu ko yari inama ihuriwemo n'abaminisitiri bashinzwe ubuzima ndetse n'abandi nyine bashinzwe umuryango w'Uburasirazuba, mwaba mwarahurije hamwe icyo nakwita mu gifaransa harmonisation y'ingamba kugira ngo mwese mubyumve kimwe, ntagire umwe uvuga yuko nta masengero ashobora kuba, za kiliziya zifunze cyangwa se imisigiti, undi akavuga ati ibyo ngibyo ntibigomba gufungwa, turizera ko Imana izabidufasha, mbese mwese mubyumva kimwe muri uwo muryango? Inama twakoze ntabwo yari igamije kugira ngo twese dufate ibyemezo bimwe, kubera ko ibihugu byo muri uyu muryango ndetse n'ibihugu byose byo ku isi byagiye bifata ibyemezo bitandukanye bitewe n'uko iki cyorezo cyafashe intera muri icyo gihugu, bitewe n'uko ubucuruzi buhagaze muri icyo gihugu ndetse n'imyumvire muri rusange y'icyo gihugu. Twebwe rero icyo twatugamije ni kugira ngo duhurize hamwe ku bintu by'ingenzi mu rwego rw'uyu muryango, kubera ko tugengwa n'aya masezerano y'isoko rusange kugira ngo duteze imbere urujya n'uruza rw'abantu, ibicuruzwa na za serivisi. Rero ibyo twemeranyijweho n'iby'ibanze, ariko ntabwo bivuze yuko twese hamwe uko turi 6 twafashe ibyemezo bimwe mu bihugu byacu. Ibyemezo u Rwanda rwafashe ni ibyemezo byari bikarishye mu karere, ngira ngo mu karere nta kindi gihugu cyafashe ibyo byemezo, uretse ko ibindi bihugu nabyo birimo bifata ibyemezo bisa nkabyo. Hari ibihugu rero bitarafata ibyo byemezo nk'ibyemezo byo kugira ngo abaturage bagume mu rugo, hari ibihugu bitarafata ibyo byemezo. Ariko uko byagenda kose hari ibyo duhuriraho nk'umuryango, ibyo ni nk'ibyo twemeranyijweho ejo. Mukomeje kumva ijwi ry'Amerika, turi kumwe na Olivier Nduhungirehe, umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane mu Rwanda, akaba ashinzwe umuryango wa Afurika y'Iburasirazuba. Turaganira ku ngamba zafashwe n'uwo muryango mu kurwanya no gukumira icyorezo cya virusi ya corona. Minisitiri Nduhungirehe, mu kanya muvuze yuko u Rwanda rwafashe ibyemezo bikarishye. Reka tubihereho tuvuge kuri kira kintu cyo kubuza abaturage gusohoka, gutarabuka bakaguma mu ngo zabo. Mubona bishyirwa mu bikorwa uko byateganijwe? Birumvikana ko icyemezo nk'iki ngiki gishya abanyarwanda batari bamenyereye, buri gihe gifashwe hari bitwara igihe kugira ngo cyumvikane neza, aho bamwe batacyubahiriza uko bikwiye. Ariko abanyarwanda bose n'abaturarwanda bose bagomba kumva yuko icyemezo cyafashwe mu kuturengera twese, mu kurengera ubuzima bw'abanyarwanda, kubera ko iki cyorezo cya coronavirus uko gikwirakwira ku isi birazwi. Ni abantu bahuriye hamwe ari benshi, aho basuhuzanya aho bakoze. Niyo mpamvu dukangurira abanyarwanda kuguma mu rugo kugira ngo bigabanye nyine kuguhura kw'abantu benshi. Tukabasaba gukaraba kenshi ku munsi bakoresheje isabune, ndetse bagakoresha n'iyi miti ya hand sanitizers, kutegerana, kugira ngo rwose twirinde ikwirakwizwa ry'iki cyorezo. Kandi aho byagiye bikorwa byagiye bitanga umusaruro. Mwarayibonye hariya mu Bushinwa no muri mujyi wa Wuhan ko birimo bitanga umusaruro. Rero mu minsi ya mbere hari byagoranaga mu Rwanda ngo bamwe babyubahirize, ariko uko iminsi yigira imbere niko bigaragara yuko abanyarwanda bumvise neza uburemere bw'iki kibazo, maze bakumva ko ari ngombwa kuguma mu rugo.
ariko se muri uwo mujyi wa Kigali umujyi utuwe n'abaturage benshi, abawutuyemo bose ntabwo ari bakavukire, hari abawutuyemo kubera ko bakora imirimo yo kunganira abahatuye. Abo ngabo kubabuza kujya hanze ni ukuvuga yuko no kubabuza kugira amaronko. Abo ngabo bazabaho bate, bazarya iki ko mwababujije gutarabuka? Icyemezo nk'iki twafashe n'ubundi ni icyemezo tutaba twarafashe twishimye, kubera ko ni icyemezo nyine kibangamira ubuzima uko bwari busanzwe buteye ndetse n'ubukungu muri rusange, ariko ni icyemezo cyangombwa mu kurengera ubuzima. Icyo cyemezo rero kigira ingaruka ku bukungu, kigira n'ingaruka ku baturage, kuko ari abaturage babeshwaho n'imirimo iciriritse, n'imirimo ya nyakabyizi, ku buryo batasohotse ngo bakore nta maronko babona. Ibyo ngibyo birumvikana. Niyo mpamvu rero inzego za leta, Minisiteri y'Ubutegetsi bw'Igihugu, inzego z'umutekano n'izindi nzego zibishinzwe barimo babisuzuma kugira ngo nyine abanyarwanda ntibazagirweho ingaruka n'iki cyemezo, cyangwa se ingaruka z'iki cyemezo zizabonerwe igisubizo mu rwego rwo kurengera umuturage. Ni byiza kurengera umuturage, ariko urebye ku masoko hari abo Minisitiri w'Ubucuruzi Soraya Hakuziyaremye yise barusarurira mu nduru, avuga yuko bongera ibiciro batarebye yuko igihugu kiri mu mage. Mwebwe mukora mute kugira ngo ibyo biciro bidakomeza kwiyongera, cyane cyane no kugira ngo abafite batari bo bashobora kugura ko bagenda bagura ibiri ku masoko, abakene nabo bakaburaho bakura ikibaramira? Abo bacuruzi ntabwo ari barusarurira mu nduru gusa, ahubwo ari n'abagizi ba nabi, kubera ko ubu turi mu bihe bikomeye aho twagomye gufata ibyemezo bikarishye byo kurengera ubuzima, ariko bigira ingaruka ku baturage. Twavugaga abo banyakabyizi, twavugaga abaturage bafite imirimo, bakora imirimo iciriritse, ku buryo twese turi mu bihe bikomeye. Kugira ngo rero hagire abacuruzi bumva ko bagomba gufata uyu mwanya ngo bongere ibicuruzwa banyunyuza imitsi y'abaturage, ibyo ni ibintu bitagomba kwihanganirwa. Niyo mpamvu Minisiteri y'Ubucuruzi n'Inganda igenzura buri munsi ibyo biciro ku isoko, ndetse igafatira n'ibihano bikarishye abongera ibiciro nta mpamvu. Twese tugomba gushyira hamwe kugira ngo turengere ubuzima bwacu, tunahangane n'ingaruka z'ibi byemezo. Rero abo bantu bumva ko bagomba kureba inyungu zabo gusa ni abagizi ba nabi tudashobora kwihanganira. Olivier Nduhungirehe, nibutse ko uri umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane mu Rwanda, ukaba ushinzwe umuryango w'Afurika y'Uburasirazuba.